nk'urubyiruko turi hano turibaza tuti twakora iki ni uruhe ruhare rwacu nk'urubyiruko mu kurwanya ingengabitekerezo ya genocide murakoze murakoze nyakwa first lady ndabashimira kuri uyu mwanya kurwanya ingengabitekerezo ya genocide ni inshingano dufite nk'abanyarwanda ariko by'umwihariko nk'urubyiruko kubera iki kubera ko mukanya tutaratangira iki kiganiro hari kavideo twarebye nyakwa president wa Republika yavuze ngo urubyiruko ni imbaraga na agaciro n'ejo hazaza h'igihugu ibarura ry'umwaka ushize ibarura rusange ry'abaturage ryagaragaje ko 65% by'abanyarwanda kuri 16 million dufite 65% ari urubyiruko rutararenza imyaka 30 bivuze ko niba urubyiruko ari imbaraga ari agaciro ari ejo hazaza rukaba ari rwo rugize umubare munini w'abanyarwanda uyu munsi ni nabo bafite uruhare runini mu kubaka iki gihugu mu mpande zacyo zose kucyubaka rero ni uguhera ku mbaraga imbaraga cyangwa kubaho kwacu n'ubumwe bwacu ingengabitekerezo ya genocide abayikwiza n'abashaka kudusenya n'abashaka kudusubiza muri ya mateka n'abatatwifuriza ejo heza ushobora kwibaza ko ingengabitekerezo ya genocide abayikwirakwiza n'abantu bakuru n'abanyapolitike we nk'urubyiruko ntibikureba ariko icyo nagira ngo mbabwire nuko ingaruka za genocide yakorewe abatutsi 1994 wenda ariyo mfashe nk'uko Tom yabivuze ko iryo jambo ryatangiye gukoreshwa kera ariko mpere gusa kuri 1994 ingaruka za genocide yakorewe abatutsi zitugeraho twebwe abari uyu munsi waba wari waravutse igihe genocide yakorwaga waba waravutse nyuma yaho waba wari mu gihugu waba wari hanze y'igihugu ariko mu buzima bwawe bwa buri munsi mu buryo buziguye cyangwa butaziguye ingaruka zayo uhora nazo kubera ko rero umurage w'urwango rwigishijwe igihe kirekire uyu munsi tubona neza ko nta warwungukiyemo urubyiruko dukwiye kuvuga tutejo hazaza na hacu turashaka igihugu cyiza giteye imbere reka dukoreshe icya mbere ubumenyi ubushobozi n'amahirwe yo kuba dufite igihugu kitadutoza urwango tukifashisha uburyo bwose twahawe kugira ngo turwanye ingengabitekerezo ya genocide ariko n'ushobora kurwanya ingengabitekerezo ya genocide utafite ubumenyi urubyiruko rukwiye kugira inyota n'ubushake bwo kumenya kugira ngo najye hahandi ajya ku rugamba abafite intwaro zihagije zituma uwo bahanganye adashobora kumurusha ijambo buriya ukuri kuguma ari ukuri ariko bisaba ko ukuvuga nawe aba yemeranya nako ko ari ukuri atari ukuvuga ngo barambwiye ngo nzavuge ntya oya kubera ko ukuzi uguhagazeho ugufitiye gihamya ukakuvuga ukakunambaho ukagukoresha cyangwa ukagukoresha kenshi bikaba ubuzima bwawe bwa buri munsi nicyo cya mbere icya kabiri buriya tuvuka muri uyu muryango ingengabitekerezo ya genocide hariyo tuvuga ku mbuga nkoranyambaga ariko hari niba mu miryango mu bo dukomokaho mu bo tuvukana mu bo duturanye mu bo dusengana mu bo duhurira kuri byinshi kandi iyo ngiyo udafite imbaraga ishobora kukunegekaza vuba kubera ko navuga ko bakaba ari bo bagufasha kugira imbaraga zo kwiyubaka iyo ngengabitekerezo rero twita iyo kwishyiga cyangwa iva hahandi aho turi niba usobanukiwe ko ari uburozi baravuga ngo uhishira umurozi akakumara ku rubyaro ariko nta n'ubwo ari umurozi w'umuturanyi twagize ababyeyi gito baroza abana babo n'uturacyabafite iyo umuha iyo ngengabitekerezo mu by'ukuri w'umuha uburozi dukwiye kwanga rero kuba abantu bemera kuragwa urwango yaba ari kuba tuvukana kuba tuvukaho ku baturanyi tugakora amahitamo yacu nibyo biduha imbaraga nibyo byatanga imbaraga ku rubyiruko yo kujya kurwanya rwa rugamba ugahangana n'abahakana n'abapfuza genocide n'abagikwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide buriya hari ubwo tubivuga wenda ndabizi urubyiruko rakubaza ngo ariko gihamya ni ikihe ko tuvuga ingengabitekerezo ya genocide tukavuga genocide umuntu ufite imyaka 29 turibuka kunshura 29 bivuze ko genocide iba yarafite umwaka umwe cyangwa yavutse nyuma yaho gato
twebwe dufite ibihamya by'ubuzima. Reka nibwirire abajene turi kumwe hano kuye tuvuze ko Jenoside yakorewe Abatutsi ntawe itagizeho ingaruka, nta n'uwitagiraho ingaruka n'uyu munsi yo tubisubiyemo, ntabwo ari ukubivuga gusa kubera ko ari rusange. Urwango rwigishijwe ushobora gutekereza ko urwango rwigishijwe Abahutu kwanga Abatutsi bikagarukiraho gusa, rwarakomeje rugera aho n'umuntu yanga uwo yabyaye, umubyeyi yanga umwana yabyaye kubera ko yamubyaranye n'udakwiye kuba ari umubyeyi, kubera ko yamubyaranye n'Umututsi cyangwa uba bafitanye isano. Njyewe nitwa Uwacu, abivuze nagize amahirwe cyangwa ibyago kuvuka byo nta muntu uhitamo wavukira. Nyina avutse ku babyeyi babiri badahuje ikitwa moko, y'Abahutu n'Abatutsi, ya yandi twize cyangwa twigishijwe. Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye mfite imyaka 13. Igitangira yari yarabanjirijwe n'ibintu byinshi, nta nubwo nshaka kubitindaho, ariko ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 muri 1994 kuwa gatanu saa 8 nibwo ababyeyi banjye bombi bishwe, papa na mama. Mama wanjye yari Umututsikazi ukurikije amoko, papa wanjye yari Umuhutu. Iyo urebye bajya kwicwa, ntabwo bishwe n'abantu bavuye Gisagara, kuko iwacu ni Rubavu. Biragoye ko umuntu yava Gisagara akaza gushakisha akamenya kanaka. Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda aho ibera mbi cyangwa aho yabereye mbi, nuko abantu bishe abo baturanye, abo baziranye. Hahandi nyine bavuga ati kwa kanaka abaye abana 4, niba hamaze kuboneka 3, ubwo hari 2 bataraboneka, umuntu abashakisha kugeza igihe abishe bababonye. Papa yari Umuhutu muri ubwo bwoko, ariko yishwe ngo kubera ko yashatse Umututsi kazi. Bamwe mu bagize uruhare mu gutegura urupfu cyangwa mu kuzana abishi b'ababyeyi banjye, harimo n'abavukana ku ruhande rumwe na papa. Ku itariki ya 7 iwabo wa mama bose bari babishe barangiye. Hanyuma abo dusigaranye bo kwa papa bakavuga ngo nibishe Abatutsi bica n'ibyimanyi bitazabaza iyo banyararume bagiye, bikavugwa n'umuntu mufitanye isano, musaza wawe kwa so wanyu inde wo muvukana. Hanyuma ngifite abo tuvukana barumuna banjye, nagombaga masenge uvukana na papa yaratwanze, aravuga ngo iyo musaza waza kumva impanuro yahawe ntakomeze kwizirika ku Mututsikazi ntabapfuye, ntashaka nawe kwishyiraho abo bana ngo ejo atazabazira, kandi ubundi nyogosenge ngira ngo bari umuntu ukomeye. Nabunganye barumuna banjye tugira Imana, ntitwapfa ntitwicwa turarokoka. Ariko ubushobora kwibaza ngo noneho Jenoside ihagaritswe ko kwa mama bari bashize, abo kwa papa ngira ngo urabyumva neza uko byari bimeze, nari kujyahe, twari kujyahe. Iyo tutagira igihugu, iyo tutagira abayobozi batekereza birenze uko abantu basanzwe batekereza, ngo bavuge ngo igihugu ni cy'Abanyarwanda, hatitawe ko wavutseho, hatitawe kukureshya no kusa, ubwo nari kuba mbaye mbuze hose, wenda bari kumbwira bati urumva kuko umwana wavutse ku Mutu ari umugabo aba ari Umuhutu, ubwo so yari intera hamwe genda wajya wenda kwa nyokorome bakavuga bati ariko mama wawe yari mushiki wacu, ariko Abahutu b'iwabo kwa papa wawe baramwishe, nkaba mbuze hose. Ariko nyakwa first lady, dufite igihugu gituma umuntu ataba mbuze hose, dufite igihugu gituma uwo byashobeye uwabaye imfubyi ku babyeyi ataba imfubyi kuko igihugu kikubera umubyeyi. Rubyiruko turi kumwe hano, iyo tubivuga ngo twaje kwibuka, ubungewe nibuka umuryango kwa mama wazimye, nibuka ko ntagifite papa wanjye wakabaye wenda hari uyu munsi ashaje, nanjye nkamushajisha. Buri muhanzi yavuze ngo reka duture abantu indabo, ni ikimenyetso cy'urukundo, ariko mujye mureka turenge ibyo ngibyo. Iyo ababyeyi bacu baza kuba bakiriho bari kwifuza ko batubona mu hihe shusho, papa wanjye cyangwa mama wanjye ari kwifuza ko uyu munsi mba meze nte, noneho mvuge ngo atagihari yazize akarengane yishwe azira uko Imana yamuremye, reka mbe ahe nahange
mbumugabo mbumugore mbumubyeyi nanga karengane mparanira igihugu kitarenganya ndwanyu washaka gusenya wese hanyuma cyakivi cyabanje nzacyuse ningenda nzasiga umurage mwiza mbigarutseho ro kugira ngo nitujya tubivuga ko twaje kwibuka ku rwango rwakwijwe ko kera twajyaga twumva imigani bavuga ngo semuhanuka ngo yavaga hakajya ha ukumva nyine ni ibintu biraho twarabibonye twabibayemo ariko imana ishimwe ko twabonye bitandukanye kuko bari abantu bajyanye agahinda umubyeyi we mwajya gutandukana yarakubwiye ati ubwo genda nugira amahirwe uzarokoka ariko ntiyabaga byizeye kuko yabonaga ikibi cyaganje icyiza ariko inkotanyi zatumye icyiza gitsinda ikibi iyi ngengabitekerezo ya jenoside ni mbuto mbi ntabwo isaba kuba nyinshi kandi noneho nkuko Tom yabivuze iyo usubiye mu mateka ya jenoside usanga urubyiruko rwarashowe muri jenoside rurayikora kuko nibo bari abasore n'inkumi bafite imbaraga badatekereje kabiri kubera ko urwo rwango nyine iyo mbuto bayivomereye bahozaho ubudasiba ubudacogora uyu munsi abakoze jenoside bari abasore ubuzima bwabo igice cyari gisigaye cyagiye muri gereza abandi birirwa bo mungana mu mashamba babuze gakondo kubera ko bamenye amaraso atariho urubanza rero tuvuga ngo tukwiye kwigira ku makosa y'abandi ntabwo twari dukeneye jenoside kugira ngo tumenye ko dukwiye guhitamo icyiza ariko n'ibyago byarabaye kuba rero umusore inkumi urubyiruko ruriho uyu munsi rwakwigira nk'aho ayo mateka ntacyo avuze ku buzima turiho uyu munsi byazatume ejo ibyabaye bisubira